Abantu barimo barubaka mu muhanda badasize za metero, kandi mu kanya leta ishobora kuza ikavuga iti: "Mukore umuhanda." Ubwo abo bantu bagiye gushyira leta mu kaga ko kuzatanga ingurane. Ibihombo, bagiye Nawe gushyira nibyo leta ari kuvuga mu ngo bihombo. Aba bayobozi si bo bari guteranya Abanyarwanda n'ubuyobozi bwacu bukuru. Sibyo? Ntako atagira ngo umuturage wese abe ku isonga, ariko uyu muturage ejo nasenyerwa azavuga ngo ko ari ubuyobozi kandi bwarakingiwe We, ngo ni hehe aho ngaho ngo twoherezeyo? Fumbwe, mu murenge wa Rwamagana Fumbwe. hano. Rwamagana. Ni muri Rwamagana. Hano Eh, hano Fumbwe. Cyambuka rwose. Meya wa Rwamagana rero, umuturage mwiza hano arimo aratabaza avuga ko abantu barimo kubaka amazu bafashe mu muhanda. Mbonye umuvunyi. Nimujya kubaka rigori ngo amazi abone inzira, bizasaba ko musenyera umuturage. Uwo muturage niba atari ingengo y'imari yo kumuha y'ingurane, avuze induru ko Agira icyo bita- yasenyewe. Agira ingingimira mu mutima yuko leta imwanga. Yamwambuye, kandi icyabaye yubatse amafuti imureba. Mwiteranye abaturage na leta, mwe mwegereye inzego. Aye, mbega umuturage Uwo mwiza. muturage. Oya, ntabwo arasoza. Ye, Bikira Mariya. Ngo ikindi ndagira ngo mbibutse ko umurenge wa Fumbwe uhuza Kigali na Rwamagana, nta n'umuhanda muzima n'umwe dufite. Imwe twita iyo muri karitsiye yose yangijwe n'amazi. Kubera bubaka mu kajagari, bakubaka umuhanda, Umuturage mwiza rigori cyane. zibura amazi zacibwa. Hari amazu menshi nyabigega ku nzu, nta bigega ku nzu, amazi bayashora ku ewe. Amazi yishakira Bayashora mu inzira. mihanda, nibyo. Ariko icyo avuga, nubwo wenda twatanye tuvuga ngo yaseguye, koko nemeye ko uyu muntu akunda Perezida Kagame. Aramukunda pe. Akaba n'inshuti ya Mama Rwagasa, yasobanuye ibintu neza. Icyaha. Niba abantu bubaka bakaba badafite ibigega Uyu ku mazu, mutamwumvise ari guhamagara. Yarabisobanura nkari numva uyu muntu muri manda itaha. Yaba umukandida. Yaba umudepite mwiza. Yasimbuka. Umudepite. Yaba Tukamusimbuza umudepite umuntu. mwiza. Hari umuntu twamusimbuza. Yaba umudepite mwiza rwose. Hari umuntu twamusimbuza. Hari umwami kera rega mu Rwanda yitwaga Mazimpaka. Yuhi. Yuhi Ngo Mazimpaka. yigeze kubona, ngo yabonye urutare rushashagirana. Aravuga ngo mbega pisine we! Ngo yavuze pisine. Ubwo nizere ko ari ubutumwa bwanyu, ubwo n'isaha zuzuye. Urumva rero ko Rwanda Revenue mu butumwa gufite muri iki gitondo. Mbere yo kuvuga Rwanda Revenue, nkubwire umuturage mwiza hano ushekeje. Mwaramutse neza, ntazatuvuganiye ko ubukene butwishe. Inzego zimwe z'ubuzima ntizishyura misiyo nyine. Misiyo. Nk'ubu hopitali kaduheruka ya Nyamagabe, duheruka misiyo mu kwa gatandatu. None se ari Ubwo ntibakigenda, si byo se? Umuganga uraza ko dutera urw'igikanu. Abaganga ariko n'abana beza, buriya baramutse bavugira mu nshinge twajya tugenda nyine ukabibona. Ariko n'abarimu ntibavugira muri coka. Abarimu baratubwira. Ariko ntabwo baba urumva bavugira, batanga amajwi. Babaye bavuga bati: "Uko mudukata muri SACCO niko natwe inyuguti tuzicamo kabiri," ibibazo byavuka. Abarimu bo baranavuga. Wari wumva hari umuganga ukubwira ikibazo? Bavuga buhoro buhoro. Kandi buriya abaganga nabo bagira ibibazo mwa bantu mwe, hariya mu mavuriro. Reka mbibwire ubutumwa bwa Abaganga, Rwanda Revenue. abarimu n'abamotari. Ah, motari ntabwo ari abakozi ba leta. Ariko Ko wisize se? Ko tuvuze mu bibazo se? Ntabwo nta muntu ujya wikora inkuru. Niko ko wisize. Ese yikorera Hari inkuru. uwishyira mu nkuru se? Jya mu Oya, nako hari uwimena. Umwarimu ingwate yaba ayikuye. Abuzwe n'iki? Abarimu nta Umwarimu ugitangira kwigisha se ubwo wakeneye inguzanyo? Kuki uvuga ko utangira? Wavuze ko uri hafi gutaha. Uri hafi gutaha. Kuki uhereye kuwutangira? Uri hafi gutaha se hari n'igihe aba atagikeneye inguzanyo, afite n'ifamu ahubwo. None se kuki uvuga ngo ingwate yayikura? Ashobora kuba ashaka kujya muri pansiyo, akaba afite ingwate y'iyo famu, akayitanga kugira ngo najya mu kiruhuko azagire imirimo yikorera. Akora nk'ubucuruzi cyangwa ubuhinzi. Uzi ko koperative Iyo turebye gutera imbere, tureba gutera imbere ukiri mu myaka y'ubusore. Ni ukuvuga ngo iyi koperative ireba uwaje uyu munsi, ikareba n'uzataha ejo. Bose bafata kimwe. Kandi Waje uyu munsi kubera kandi kitihutisha iterambere. N'uwashoje akazi ke agiye mu zabukuru, ntabwo bivuga ko yatakaje ubunyamuryango. Uzi ko koperative zatangiranye n'iyi cyangwa zigatangira nyuma yayo zabaye banki? Ni hafi ya zose. Za microfinance. Izo ngizo reka nta banyamuryango zigira. None se kandi zaratangiye? None se Ni zibaho? izabande se? Barahari abanyamuryango. Oya, ni Shadade w'umunyamakuru, ni Scovia w'umuhinzi, ni Cyane. wowe Barimo w'umucuruzi. barahari. Ariko hano, nk'uko naguhaye urugero kuri korali Mirasire. Kuri aba ngaba. We, aya mafaranga yakorera imirasire wiyazana muri affaires z'abarimu. Kubera iki se? Ntabwo Byose si ntabwo umushahara? biri busa. Bose ni umushahara, ntabwo bahinga. Bamwe hari amafaranga bashobora guhabwa arenze ku y'abandi, kandi n'amafaranga yabo erega ntabwo bapfa kuyakeba buri uko babonye nk'uko y'abarimu akeka. Ikibazo kibabaje hano. Yewe, kuva mbayeho sindivanga muri paruwasi. Ahubwo Ariko vuga ahubwo vuga uti urumva baba baririmba akarimbo "Twambariye gutsinda twararaye". Uzi ko uyu munsi, igihe ibintu byabereye byidubura, aba bantu iyi turi itarabageraho? Izabageraho. Ariko ntirabageraho. Izabageraho. Nyine niyo Ko bakiriho se? Niyo mpamvu iriya banki yabo Ntabwo Ko yabageraho. bakiriho. Iyo banki y'imirasire. Ntiyabageraho, bihorere. Utivanga mu bintu bya ADEPR. Oya, reka tujye muri ADEPR gato. Niyo mpamvu Oya, iyo ngenda banki ngenda yabo umuyisilamu. ishobora kubaha amafaranga arenze iyi COPEC ibaha, iha bamwe na bamwe. None ni gute twebwe tutahabwa ayo mafaranga kandi turi Abanyarwanda, ngo kereka tugiye kwikodeshereza, tukava iwacu, tugashaka n'ibyiciro byacu, mu gihe nta bushobozi, n'ababyeyi barakomeye ku mitungo yabo, bagashaka kutugumana mu rugo, uretse ngo njye umubyeyi papa ari we wake ambwira ngo njye kuba mu gikoni n'abana nabyaye? Ariko ubu Barenze umwe mbese, komeza. Ariko uburyo amaze iminsi asa n'ushaka guhohotera mama ku by'umutungo, akabona njye n'abana tumubangamiye mw'icyo Ujya gikorwa. kubangamira so gute se? Twagize impungenge mama iki? Komeza wowe nawe. Twagize impungenge ngo mama agume mu nzu, ngo mve mu nzu batanyiciramo. Ariko abana banjye ni babiri b'impanga, bariga, ariko nabo imibereho yatangiye kubahungabanya. Ise waba ari he, ko avuga sekuru ntavuge se? Avuze sekuru se. Ise nyine waba w'izo mpanga. Ise w'izo Wari- mpanga niwe mvuga, arimo Urumva aravuga. ise niba agiye Se w'impanga nyine buriya ntawe uhari wenda. Ise niba agiye kwibariza inshingano umugore we ari we nyina Mbese w'uwo ubundi ibyo mukobwa, bihuriye he? uwo mu fille-mère Ko turi icyo abangamira se? Ko turimo turavuga ku kibazo cya Give Direct. Ko ibindi bintu byose n'ubundi tubyigana ahandi, umwana ava iwabo ryari? None se kuba afite imyaka 35, erega ari kwanga Nta gusiga kirungo. nyina. Ariko merci beaucoup, nibutse umusore duherutse guhurira mu bapensione. Mu myaka 58. Afite imyaka 54, ambwira ngo ndatashye mu rugo. Utashye mu rugo? Ngo Ati kwa papa. Mirongo ingahe? 54 ngo atashye he? Uhita umubwira uti Ngo nsubize mama inyuma. yambuze. Arimo arampamagara cyane. Ku myaka 50 n'iyi. Ngo arahangayitse, ngo Ngo ndi yahangayitse pe. Ngo mama yambuze. Ndavuga nti ibi ni ibikira. We se yabyariye iwabo cyo yabyariye hanze? Agahinda kishe agahinja we. Ushobora gusanga ari we se w'abo bana. Umva shada, agahinda kishe agahinja agasiga umusaza, yababa data we. We, umva ikibazo cy'uwo muntu rero, uwo mukobwa ikibazo afite, uburyo ayo mafaranga atangwa, atangwa ku rugo. Kandi agahabwa umuntu umwe mu rugo. Atangwa ku muryango. Kamihinduri wenda ati intuza atangwa ku muryango, kandi umukuru w'umuryango ni papa. Nisi. Nubwo wumva Ise kandi ari gushaka no kubahohotera no ku yindi Banza mitungo. wumve. Nubwo wumvise uwo mukobwa afite ikibazo cy'abana yabyaye, ibyo bibazo ntabwo bireba se. Kuba abana batabayeho neza, akwiye kubigiramo uruhare n'uwo bashakanye cyangwa Cyangwa uwo babyaranye. babyaranye. Icya kabiri, kubahohotera nyina ni icyaha ukwacyo, nacyo cyaregerwa ukwacyo. Ariko n'uwumva inkuru yose y'ibindi bintu byose, ibyo byose bindi yavuze ni imisego y'amafaranga. Cyangwa se ni umuzi uganisha kuri ayo Kuri ayo mafaranga. mafaranga. Ubundi ayo mafaranga iyo ataza, ntabwo yari bukwandikira ubwo butumwa. None se ko yaje nyine? Nyine ibyo bindi avuze Gusa ni nko gusobanura impamvu akwiye kubona kuri ayo mafaranga. Cyangwa Ati kandi Impamvu ahubwo agomba kuguma mu rugo ngo acungire umutekano mama we. Mana yanjye. None ngo se ngo arababwira ngo mujye kuba mu gikoni? Oya. Oya, ahubwo umva. None se ubundi abaye Inkuru y'uwo mukobwa mukise mu nzu yandi? Yes, n'abana. None se ku myaka 35, ku bana babiri, uba mu nzu ya so weho, urumva atari ikibazo? Niyo mpamvu nabaje nti Kandi yavuze yuko ari kwanga gusiga nyina kugira ngo None se ubu ari kumuhotera ku mitungo. None najyane na nyina abahe umutekano se? Imitungo ahita ayigurisha n'amazu. Erega abagore bamenye ubwenge. Mubanze mwumve inkuru aho yatangiriye. Ati mudukora ubuvugizi, bavuga ko bayahereza umuryango, ariko ngenda umuntu w'imyaka 30 kandi nanjye narabyaye. Ubwo nawe afite umuryango. Arashaka kuvuga ko nawe afite umuryango. Kandi Ariko aracyari iwabo. Umuryango Noneho ubahe? ngo ari no ku cyiciro, ariko ikintu cyo ku cyiciro ufite n'abana uba warakabije. Nta cyiciro gihari, nta cyiciro tukigira. Ubu nyine niko ari kubyita. Ubwo atangira Nyine urumva- atangirwa Ariko urumva ntibamuha mituweli, atangirwa mituweli na se. Abaruye kuri se. Hanyuma abana Nabo akabaruye nyine kuri nabo. sekuru. Ahubwo uyu mugabo wabyaye Mbuze icyo akarera nongeraho be, noneho. akarera n'uwo mugabo ntazi yaba. Ahubwo uyu Ariko musaza hari ahubwo uyu abasore musaza bari mu mbona akwiye nyungu. igihembo. Gusa ashobora kuba ari n'indisi uwo musaza. Uko yaba ameze kose, ntabwo yaba ari indisi yaramwakira akaba amurereye izo mpanga zikaba ziniga zibaho mu rugo. Ariko nanone Ntabwo ari kubyara indisi. abana umwe, babiri Ni impanga. iwanyu iso Ni impanga. akabakira, ntabwo wagakwiye kumutunga urutoki gutya. Ngo arahohotera ngo mama wawe. Ikibazo Ahubwo uyu gihari mukobwa afite agasomborotso. Icyabaye uzi icyo ari cyo se? Atangiye kureba igitsure. Isi kandi icyo gihe se ubwo azi ubwenge? Nshobora kugusohora hano nkaguta nka Nyabugogo. Hari ibyo Zana ubundi mvuze se? butumwa. Cyakora bwari ubwo bwa nyuma. Hoye, urashaka n'ubundi se? Gusa mbonye ifoto. Mwaramutse neza, ndi inshuti ya mama w'u Gasabo, nkunda ukuntu. Mbonye ifoto y'abantu batatu bari bigize intama ngo bashaka kwambuka bava muri Algeria bajya muri Espagne. Bambaye ibintu bagenda butaha. Bagenda butaha. Bagenda nk'intama se Babafatira zarenze imbibi. Tanga iyo foto tuze kwirira dutaha. Zana ubundi butumwa tugende. Reka Nyamara rubanda bazagwa muri Aziya. Ngo umuturage ku isonga Kuyigarukaho nyuma, humura. So ubwo ni ubutumwa reka bugiye ni ubutumwa bugiye Oya, ni ba bantu nyine babanza bagasasira nyine. Usoma imisego Gezamo tugende. hasi. Imisego iragira iti urumva nyine yarabanje ati ndi inshuti ya mama wa Gasabo, nkunda imvugo yanyu, ariko umuturage ku isonga. Hanyuma rero.